reality nuko byari imikino. Beef negeze ngirana na ntoza true story. Namajari imikino rwose ruma ni zasaye. Ngira ngo mu makuru make nari mfite nzi ko ngomba kurangiza ira scene murangije mukoze collabo. Byaje kurangira gute byapfuye byagenze bite. Anyway, ubundi ira pore yagomba no gukomeza. Akoneho umuji wari ubiri inyuma. Sinzi niba navuga izina rye. Ntacyo rezo si boss. Yeah, believe kuri nameless. Nameless no uri inyuma bira shit yose. Yeah, yeah, yeah. Akono nameless. Content creator bagomba no kumuha respect. Content creator se byo. Where your feelings atwaye kuduwa umufungo. Urumva? Yeah, ntago yaduwa umufungo wacu. Wiyumva ko Samuel wenda tuzaya dukina for free. Urumva? Kandi wari kwinjiza cash. Yeah, bari kwinjiza cash. Uyu munsi bararyoshye kugenda mu makebo ya danger niki. Ariko twe turacyari street. Yes. So byahise bituma bihagarara byose rero. Aba petit bose mwa ngenda bemera ndabakunda byatari. Kurebya nka Kivumbi se byo akora fresh. Akora fresh byatari n'umuhanga agwa products zituje zisukuye amashusho ya danger. Kwati wow man. So salute se byo. Yeah. Bush nawe nuko ngo ni big time salute urumva. Trey salute kuri Trey urumva. Yeah. Nabandi wenda ntagiye kurondugura amazina. Yeah. Ish Kevin salute. By the way Ish Kevin ntago wazikariye ari umu friend wanjye bya cyane. Wow. Kuva before gakora na music. Before, wow. before akora music. So dope. He was my tight friend. Gutya. Alright, reka twizere ko mumeze neza cyane abakunzi ba Jaras Official. Twizere ko aho muri amahoro akakanya ngira ngo muri kubibona ko ndi kumwe n'abasaza muri game. Umwe ni producer undi ni umuraperi ariko bombi bahuriye muri iyo njyana kuko admin nawe nzi ko ayisangamo kurusha izindi ni kuri original. Admin pro ntsayidira man ntsayidira wallahi ni original ni ugukubita imiti uyu mugabo wavuzwe mu muhamya ko ibintu byose nawe yababera umuhamya ewa kabisa vuba hari igihe ibimenyetso nyine niko niki cyatumye wumva muri wowe ugomba kuvuga uti ngomba kutanamuka reka mbivuge gutyo kuko hari abantu babaye hafi y'abasaza ariko bakanamuka cyangwa bakagera bakabivamo bakagamburura wowe ukavuga uti reka nubwo bwose muri kuvuga ko bari mu bihe bibi ari mu majye aho niho nkeneye kuba ndi kumwe nabo ya no kuvuga ngo ni ibintu biba biri mu maraso mane buri ikintu kikurimo ntago wagisiga buri amaraso yawe wayasiga ni kintu kiri mu maraso rwa gisiga ariko ikintu kitakurimo uragisiga tu ukabana ukajya no mubindi ugatandaraza tu ariko ngiye narebye ndavuga ariko numva bindimo cyane bro iwa numva bindimo ndavuga none ngira namahirwe abasaza turahuza shaka bisa turahuza abaraperi ndavuga kumbe umuraperi nyine numva uri dope abenshi turahuza ndavuga rero ni fresh kabisa reka ngiye nkorane n'abasaza kandi ikindi kintu nakunze ku baraperi imani buri abaraperi nta mafiti na menshi bagira wapi usanga ari abakobwa nyine tu bibereye aho bameze fresh badafitanye ibibazo n'abantu nta bintu by'amashyamba ngo urabona nta munyangire ndekareka none mbona abo bakobwa ni fresh bitandukanye n'abo banega baririmba usanga bagurana umwe agura undi ngo runaka ngo runaka akabona ni ibintu biri big cyane dupi nawe dusuhuzeho gatoya the great yo what up ariko umubiri noneho umaze maze kugira ikibaho urumve ngo umukecuru afite na map ya NYC rwose yose ya umukecuru arambwiye ati sasa wowe ngo nsigaye meze nka twa tumodoka two muri kuruse urabona ko tuba dufite tuba dufite harabura ho nimero menye ngo ni 0 1 5 NYC nyuma yuko money born akomeza akajya hanze akajya mu mahanga nta wundi muraperi usibye wenda navuga nka Dani nanone yego sibyo bo shout out cyane kuri Dani nanone no mujene wacu bo niwe muraperi wundi wari usigaye man uvuga ati cyokoze urumva muri Nyamirambo especially so Dani nanone nawe ntabwo ari muri game fresh yanabivuyemo wahita ajya ku ishuri no korora y'ibintu binegeza kumusura ku nyundo urumva wow
So, bo mitumuno kari njewe me njewe basi kariti yose bro. Mm. So na gumbara rwanje ugomba gushyira mo kimeza danje. Yeah. No, ntabwo ati ninjiye mu nego nyine usigaye uri hariya ugomba gushyira kariti kuri map. Yeah. Ngira ngo muri my city ni ndirimbo nubundi casting aho ugomba kuri yawe ya Nyamirambo. Ngira ngo ni ndirimbo imwe muzo nzi wavuze kuri Nyamirambo byatari. Ubuvuga uti ati nabari ya bava batenga nabandi bagi baza bose bibasaba ko baza muri Nyamirambo ariko ubu ngo baho ibintu byibonaga nanje naraje n'ubuzima bwa umubaje yewe nakubiye bundi mu gitega ndaga petit gato tuza kwimuka ariko narongenda mana eh nasaze nene narabyibagiye eh anyuma pi wena utarenga ngaho nka 2 minutes urumva nawe ari mubaje urumva icyo gihe cyabaye huko ko tubona isi y'umuziki mu Kinyamirambo yose yose kabisa ukabije uvuga kuti ngiye kugenda Nyamirambo sindi bubura abasani ukaba ubizi ko kuri studio uhasanga abasani igihe kiragera none biricurika bajya za kimihurura abandi bajya he ama studio asa nkaho none kuva Nyamirambo byuzuye ubona nta febrese yindi yabaye mu bantu bahariya oya wapi uko urumva Nyamirambo mani yarahindutse byatari irimo change ya danger sebyo abantu bose barabizi barabibona so ntabwo rero nuko nyuma y'imyaka cyangwa imyaka 10 ubundi buri industry bigomba gucanging uko byayinda kose isi yose kandi ko bigenda so ubwo urumva ko rero na Nyamirambo yagiye none yiyuba kukuntu haza n'izindi ngamba n'izindi kata n'iki z'imikino sebyo so mbona n'abasari n'aba producer benshi barajye bafata ama studio bakayajyana bitewe no kunyamira mbitangiye guhenda yari itangiye kubananira suko urumva irahenze bro ntabwo ari buri wese wapfa kwigondera Nyamirambo today urumva sebyo so ikindi nuko hari n'ukuntu aba producer kwa n'abantu bagenda batera imbere avuga atereka mbe nkuzaga home studio ya home studio akahita yigena home wenda kimironko cyangwa whatever akagwa akagenda no yagure yagura boro n'iki batereka mbe mu code menye njyanye home. Yeah, that's the point. Yeah, ndi kubyumva hanyuma pi wenda ufite umuhamya niyo iri gutuma uzenguruka mu banyamakuru cyangwa itangazamakuru kugeza isaha ni ndi mufitanye na Fireman ni umwe mu bahungu ndetse ni urugendo runini cyane amateka manini umuntu atagarukaho ariko nkurikije ukuntu ndi kukubona buryo uri clean ukeye umuntu ari kukubona akabona ko ari bwo kiva Norway urumva na rivage kabisa eh ubwo impamvu wenda mbivukomojeho nuko ni igikoma cyavukana nito igikoma cyavukana nito urumwe warunzi bakunda gusimplify inkuru bakanamenya kuyigira ngufi ntago ndi kugira ngo tujye mu mateka cyane kuko nubundi ufite urugendo runini rwo muri media rwo gupromotinga ariko hari amateka ya P mu biganiro byose njya numva narumvise wakoze utakunda gufocusing aho mbese uburyo bwawe bwo kuza mu Rwanda ukagera I Kigali ugatangira gukora umuziki ugakora za ntuzankinishe ibintu abantu batumvaga urumva kuvugira umuntu ntuzankinishe kandi batubwira kumubaba byeyi nkongera kumubwira ntuzankinishe urumva sa nk'udusamarizinga aho gato nyine aho hantu twinjire muri yose sajela twazafata nayo twazafata time ihagije kuko sana nandi mateka n'urabyumva danje aho ko boy cyangwa nuko navuye hanze mane ntabyishimiye ntabwo negeze njya kuri iyo mvuga ngo reka ngure amatike ngure ticket n'ibyo byose mfate flight njye KJL muri vacances ntabwo nereje muri vacances so urumva rero kubona naraje nkaheta njya muri hip hop nkaheta ntangira gukora ingoma ngo zitwe ngo zantuzankirishe n'ibice it makes sense kuko ntabwo nayo nishimye kandi still ubuzima ninyo uko byari bimeze icyo gihe nyitangira gukora zantuzankirishe nta kintu kimwe kirahinduka muri life yanjye ku buryo navuga ati wenda reka ntangire gucenjera nka mood njye mu yindi mood urumva so igihe cyose mwana umuhanzi wiyandikira ntabwo ashobora kwandika ibintu bita murimo urumva bonshobora wenda kuvuga ati reka nandi kwenda kagoma wenda ka baby urumva nka twenda mu baby nandi gufilinga muri no minsi reka mwandikira kagoma tu niki sebyo we tu rwite umutima wanjye sebyo byo wabikora ariko ntabwo nakora ebyiri cyangwa eshatu ko ntabwo ari yo life mbayemo still ndacyari kuri street ndacyari muri hasu ndacyari kuri struggle ya danger ya ubwo biretse birahura n'umuhamya n'ubu ni nkuko wahoze ubinsobanura turi muri radio ariko wenda udukurikiye aka kanya ashobora kuba atabyumvise uravuga uti twararirimbye ariko ntabwo kuri buri gihe ko turirimbye ikintu ariko kiba cyatubayeho cyangwa iyo situation tuba twayigezemo ariko ibyo byose hari situation ububona ikenewe ko umuntu noneho ayiririmba ku buryo banyirayo bisanisha n'indirimbo
umuhamye ni iyi mudu umuhamye ni mudu ya especially namfatiye nko kuri Farman Farman afite almost like 60% irandirimbo yose kuba kare ufite gitero cyambere numva kuko we twamuhitame kujye kuvuga ngo dega ndako ntagaruka kumuha time numva kuko nawe ni nibyo yisa feeling agukanya tujye gukora indirimbo so byo ni ko yatekereje gukanya kandi yasavuga ibintu nyine byamubayeho atari kera maze giye biri kumubaho muri life ye so rap music we ni ibyo ngibyo se byo no kuvuga ngo ni nkibyo maze gukubwira ati ntabwo umuntu ashobora kujya kwandika uko twiyandikira nta numuntu mana uvugwagaze hejuru ngakubwira ngandika ibi ngibi so byandike bino bisibe so giye cyose umurapera abagomba kugwa the truth gukuri ari kanu pakso nigeze kumbwira sinzi niba ariko kwa kundi umuntu abakura comment ku muntu arambwira ati pi buranuka mukinisha ati pi tuba turi guseka twagera kuri mike nkumva arangishe ati ntamiyaga ibyo bintu bijya bikuho pi ukagira inspiration mbese itandukanye na mudu wari urimo ku buryo ushobora kubaka kanya wari wibereye neza nari bari kuwajya kuri mike ugahita uyihana mbese ya bihoho cyane mido finga byitsose eh umva sha mido ya danger bro bimeze bro dushobora kwaseka right now niki tugashyiramo n'aka round niki sibyo ariko once tugeze muri studio ya mood it changing bono bagabo nabo n'abana bibotangiye gucuranga za byayo bora twicanga ding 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 manega ubwo ni nako muri mind yawe badimini nibo bazamurira isukari bibaho ntekereza ko bibaho akenshi bigenda gute kugira ngo nyine donc ukore verse ushobore no kuba harimwe na rimwe hari nk'umuntu wahamo n'ikinyarwanda kwikomereza kuko ntekereza ko ku bintu byo gutanga ikinyarwanda buri hejuru cyane mba ndi hejuru bro kuko rega na life nanjye ntabwo ntamiyaga man life nanjye igishiriramo ni sometime so life man iragoye ubwayo je sibyo so no kuvuga ngo I believe yuko buragiye mbona papa ijya kumera nka Bible somehow kuko urumva Bible it is straight yego urumva ikubwiza ukuri mwana na Korani nuko nguko ni straight ni ibitabo by'Imana bikugonga ariko babikubwiye sibyo so na rap music nge nuko nguko nanjye nyifata sibyo ya irakubwiza ukuri hari ni giye mana twihanurira ukavuga mana nk'ibi boro utazi ni ibintu uri kuvuga exactly wajye kubona ko nyuma y'igihe bya biporo byose no bise bibaho ngira ngo kare batanze ku rugero rwa gereza yewagereza nkayikoze mwese nta numwe urafungwa ariko byarangiye buri musaza ageze mu gipangu aha hanyuma fireman indirimbo nabonye kuri chemotherapy uriho kabuhariwe byumvikana ko nyine ni ya spirit nyine yo gukorana n'ubundi nk'abaraperi nk'abasaza nk'abahungu umvise umuntu kuri radio apropose ati wakora indirimbo ushara uvuga ati indirimbo ariko irahari ariko urumva kuba n'umuntu atabizi ari ukuntu mbese bisa nkaho generation kugeza aka kanya zitari connecta zose ngo umve ko byoroshye ko pi twakumva yakoranye indirimbo na Ish Kevin pi yakoranye indirimbo na Bush cyangwa se nundi Kivumbi nundi mwana gutyo uvuga iki kuri new generation by'umwihariko abakora rap cyane cyane ko akenshi ari nk'ukuntu nigeze kubona kuri comment za chemotherapy ni na album nayo irimo disco nyinshi bavuga bati mwadusubije inyuma mwadukumbuje ivuko mwadukumbuje injyana ukumva ko nyine wenda abantu basa nkaho wenda injyana ya drill yari yababanye nyinshi iyo kinya trap yababanye nyinshi ibyo bintu bivuga hi iki comment ya pini iyi niko bigomba kugenda mane njye nta banuva nta gapi gakwiye kuza mu hagati ya generation nindi sibyo uko I believe yuko twese nanjye njye gukora music nasanzemo ba Miss Jojo sibyo ari abantu bamaze igihe kinini cyane ni ba bantu mwana wumvaga sha wakumva bavuze n'iryo zina ko bati wapi birarenze none duhura bwa mbere nahise mvuga ati wow cyakoze ibi bintu ntabwo bibaho ni ibyo mu ijuru rwose urumva man so ukuntu tujye bari nanjye nabafataga nk'abashiki banjye bakuru cyangwa abro bakuru urumva bacoga sibyo twabasanze muri game ba Faisal tubasanga muri game so ni ndiye nduvuga ngo twebwe twaje dusa nkaho turi indi generation nyine y'abapeti nyine bajya kwita bazamukira muri abo ngabo so igihe cyose rero generation izajya ihora isimbura n'indi uko byahinda ko nta na conflict yagakwiye kuzamo ntayo rwose urumva kandi abapeti bose mwa ngenda bemera ndabakunda byatare kurebya nka hakivumbi se byo akora fresh byatare n'umuhanga agwa products zituje zisukuye amashusho ya danger
kwati wow man so salute sibyo bush nawe nuko ngo ni big time salute urumva Trey salute kuri Trey urumva nabandi nabandi wenda ntagiye kurondugura amazina Ish Kevin salute by the way Ish Kevin ntago wazikari ari mu friend wanje bya cyane wow kuva before gukora na music before wow. before dope. Before before akora music so dope he was my tight friend gutya sibyo so urumva rero nange wo ntangiye kubona umuntu asira mu kime ko urumva kubwatsera wenda duhere nko muri za 2013 gutyo hari abapeti bazaga studio bakaza kuraba producer ariko peti yajya kubitakantu yatangira kuyamara kwandika umurongo cyangwa se yaje ayifite bakambwira toke microphone ngiriye injira yajya kubituka itumva ni Jay Polly umva undi yaze yakubita kumva ni Double J undi yakubita kumva ni Riderzo undi akumva ni Green P urumva no mama byaragoranye cyane kugira ngo tuzabone indi generation y'umana nayo yaza muri hip hop muri business ya rap iki this thing afresh so nkuko turi kubibona today numva mu giye mu baririmbyi hagiye havuka basa ni benshi baririmba kandi babahanga nta muswa numwe sibyo bose abahanga ariko rap kibaza man kuti bizajya bihora gusa ari ba Pfla gusa ba that's the point yes ndabyibuka rwose hari giye cyagezeho umuntu agakora indirimbo ndabyibuka kugabarije bavuga ati ari kuri banka DPG nyine uko kuri banka DPG afite umuntu asa nkaho yaje abapetsera nawe ya donge experience nawe arabizi nk'umu producer ndabyibuka rwose iyo ni point atanze wa noneho ahubwo biranashekeje hari n'umu tiko nashaka indirimbo imeze nk'iyo wakoreye pi n'ose wowe uri eh kana rubimbaho man umupeta akaza akambwira ati ku man indirimbo wakoreye pi fra cyangwa iyo wakoreye fa man cyangwa green pi cyangwa ndashaka indirimbo ndashaka kuza ameze ntamwe se wowe uri green pi cyangwa uri pi fra wowe man rukaburubanza akashaka aje ejo agashaka indirimbo yizimeze nk'iyo umuntu maze imyaka 10 muri music nka medicine yeme ibyo bintu bibaho akora hit akoze nka medicine urumva umuntu akakuba medicine bakavati kadushyira amakantu yes ibyo bintu bibaho kabisa ibyo bintu bibaho bibaho cyane cyane mu bahanzi bakiri batoya bibaho kabisa umupeta araza akakubwira ngo ndashaka indirimbo imeze nk'iya runaka ukibaza wowe uzaba wowe gute uzaba wowe ryari Okay. Hanyuma pi wenda umuntu uri kukubona aka kanya ndabona ufite style ijya kuba mu ya Tupac ukuntu urabona ko umusatsi nyine sa kwinjiza muri mood nyine kumva ugomba kuba gutyo sorry nabitekerejeho like 2 weeks ago yego bo ndavuga ati man abasani bose today abenshi bari gusa bafite bwa boro gubututa cyo manutse gutyo bameze nk'ubwa abantu za gufungiye aha ya urumva urumva je abantu za harya ni Scott Trevor Scott Trump petit ngo mwitane Travis Scott urumva rwose nzira stiles aho bose bandi basigaye ba looking at the same nabonye n'aba French Montana bose batizumba sibyo and I'm like come on man aba petit bose bari muri R&B bose they look the same yeah true yeah what anyway come on man je ntago mbonye mpansha gusa urumva kandi kuko ndi jealous ntabwo uri wambona nshize Madrid no sibyo ako dread is it heat yeah n'abasani bose ntuzajya kuvuga amazina bose batayo bayatayo ba Madrid bakora ibiki byose urumva ubu dread bafunga ukuntu ako njye mba nshaka ngiye kuba ndi ntandukanye tundi unique tumfite ukuntu kwanjye ngiye wense urumva wari picture njye ukora ni picture wari abasani bandi ukabona ko biri different cyane kandi ngiye nkora ibintu mpana ntagiye ntabwo ngiye gushishura ku bandi baniga ngo ibingi nibyo bigezweho cyangwa skinhead yagarutse committee nshyiraho skid yono urumva just no kugira ngo ngenga I have to look different ko byahinda kose amakuru mfite cyangwa se mu byo fireman yambwiye kuri gukora naguhaye imbaraga 2 kabiri ndetse umuhamya uri kuri naguhaye imbaraga 2 na album ifite igisobanuro kimeze gute wenda kugira ne kukwijyamo cyane igihe itararangira ushaka ko muyihe shusho kugira ngo umuntu ukunda hip hop abanze atangire isanire nayo no kuvuga ngo naguhaye imbaraga ya mbere iyo ubwawe yara flopinze urumva so nyuma yaho nyuma y'iri album ntabwo nongiye sinongiye kugira time yari ihari ariko kubona umwanya bitewe na struggle ya life situation niti ntabwo nongiye kuvuga ngo reka njye muri studio kuri recording album
se wanarebye igihe gishize ubona arandi ma title nari mfite narashaka kwita album yanjye kabiri so nkari mu myaka yose ishize nkuye ati men ingi nigiye ku album yanjye kabiri nigiye amaze muri game urumva so numara ndiga ibyatari so ndabwira noneho in meantime okay amakosa yabayo ntago nakwi blaming cyane na life nayo yeah ntago nabisubiza inyuma sibyo so rika nkore NI2 NI kabiri na mixtape yayo no mixtape zaba iriho indirimbo nyinshi cyane bakunze before ariko zikozwe noneho urumva zikozwe muri style nshyashya urumva zi sounding neza kuko urumva ufashe wenda nk'indirimbo nka nuzankinisha akorewe muri TFP muri Demirite ya sound yo muri TFP y'icyo gihe ntawe yagiranye n'ibikoresha abani gaba yakoresha today sebyo n'ama soft bari gukoresha sebyo urumva ntawe yagiranye so rero nkabuga te ndikumva kabindi ko umurozi kuri ya Nkiyagize ukuntu wagira nyine niyo ba prodinze barongera kurari ya prodi ya ikonvatinze ya so ko nufa ngo rero ndizina ndirimbo zose turashana twongera nizo nibzo nibwo yazizagaza kuri mixtape so album irukwayo na mixtape kabukwayo za ngoma zose zose na nutuvase nagiye nkubita mu makuru abantu batibuka twose turashaka kuzadushyira kuri mixtape ariko no dukoze fresh mu yandi ma beat ya danje so nkiga ko bizashimisha abakunzi ba hip hop yes yeah Pi wenda ntabwo ndi gutindane cyane kuko gahunda ziri imbere ari nyinshi ariko hari ikintu nabonye cyatrendinze kibavuga viral kuri internet ibiganiro wakoze igihe kinini cya back in the time byinshi bakavuga bati ni ugukina abandi bati ndashaka ko uduha reality kuko urumva abantu bose baguteye comment ariko buriya Pi na Majuri yari beef cyangwa byari imikino ngiyewe turahuye duhere reality ikuntu buriya buzima bwari bumeze no reality nuko byari imikino ha beef negeze ngirana na ntoza true story na maji byari imikino rwose roma ne zasaye tapfuna kwijanya eh So ako bara bagira ngo ni ikintu kiza cyo kubigira clean kugira ngo abantu batazabyitiranya bakabihuza wenda nuko pi ari we wari umuntu ushobora kuba yaramubonanye wenda niba ari yo byeri akagira ngo kandi wenda ariko script yanditse ariko yanditse ariko biba byiza pi atanze ukuri kwa nyako n'ukuri kuko hari umuntu uba waramubonye muri iyo shusho akavuga ati pi kuki we kuki kandi ugasanga wenda niko gahunda yari ifanze ya kuko twaje twagira aba just urumva n'ibihe bya za covid n'ibyo byose so somehow man ni kwa kundi umuntu nyine aza ni ide kaba se ishumi yanjye mugiye mutagiye muri studio dushobora no gukora n'ibindi bintu byo ku entertaining gusa abantu bakabona ikintu bahugiraho bakakiganiraho n'icyo byacitse rero abaniga nibahura iyo uziho nibahura je urumva cyane episode ya kabiri da eh urumva je nuko nkuko byari bimeze ni imikino rwose na majumu baje yakubwira ati yari imikino tu ya nta kibazo na kimwe nigeze ngira nura mujene ya urumva ikibazo ntagiranye na maji kubakira twakigira na today biragoye biragoye cyane ya twarakuze noneho ni aba papa eh twese tra papa ya nibyo eh ngira ngo mu makuru make nari mfite nzi ko ngomba kurangiza ira sene murangije mukoze korabo byaje kurangira gute byapfuye byagenze bite anyway ubundi rapo yagomba no gukomeza ako noneho umuji wari ubiri inyuma sinzi niba navuga izina rye ntacyo rese si boss believe kuri nameless no uri inyuma bira bishitse ako no nameless content creator bagomba no kumuha respect content creator sebyo where your feelings atwe kuduwa mufungo urumva ya ntago yaduha umufungo wacu wiyumva ko Samuel wenda tuzaya dukina for free urumva kandi wo bari kwinjiza keshi ya bari kwinjiza keshi uyu munsi bararyoshye kugenda mu makebo ya danje n'iki ariko twe turacyari street yes so byahise bituma bihagarara byose rero yari yakishe kurya pi na mani yes amazina mani bamazina ba mani babiri koko wa barya biragoye nago abarya kabisa yeah so wenda turi kumuvinga on album ubwo ngubwo hari uburyo bw'ushinga nk'igitaramo tudu urumva pi abantu navuga ko igitaramo cya pi nyirizina uretse handi wagiye ugaragara abantu bakishima duheruka kutugweruka muri Saint Andre byanyabyo eh byanyabyo kabisa hari ubundi buryo rw'utekereza abantu ukurikije n'ibihe turi kugenda tujyamo byo kumererwa neza ibihe biri guhinduka covid iri kurangira uri kubitekereza kuba wabijyana muri ubwo buryo bw'igitaramo abantu bakongera kukubona ku rubyiniro ntekereza ko pi cyo kinabafana bawe barakinyotewe cyane ya niko bimeze bro
niko ibezwe urumva ntago wakora album utari gutekereza launch yayo yeah tekereza abasani muzakorana especially wenda ukabwo twenda ko album yange zabite collaborating guy so ukabwo abangaba nabo tuzanakorana no muri show so kanje uburyo ndi gupanga mu show no kuvuga ngo keje dushobora gukorana nkano nkabiri no rugero Friday Saturday wenda Friday tugakorana nga Saturday tugakora weekend itatu kwamuka tukaje ntara numva Friday tugakorana nga handi jo gutyo cyabyo ku buryo nda dukora nkano kameze nka gatuwa so ntago byoroshye ari kuromba obviously muno ushaka nyina abunganize tu yeah abashora mari sinzi niba abantu ariko babonye cyane wagendanye na Pirato byigere runaka numvaga abantu benshi bavuga bati irandirimo nubwo atari ya pino yo yanditse urumva muri meniyo n'izindi za Pirato imyandikire ya Pirato abenshi bakunda kwisanisha nyine nawe bitewe no kuri hard cyane ari kubona ko utakibibamo ni wo mwandikira ukambwira ati genda urapi byura pana akazi kawe cyangwa Pirato nawe niyo monde yiberamo comment ubundi kuri Pirato niye kugira ngo twe no ku mutindaho cyane ntago na mutindaho cyane niki gusa ni imyumvire yo bro yeah urumva nta ndirimba arakora turi kumwe ndirimbo izo ndirimbo zose aba ari gukora nta nimwe akora turi kumwe ko nta nubwo nkikunda no guhura nawe tune sometime no kuri phone warabimeze bite so we ni yo mood tone yo mood aba yabafite cyangwa se ndafite after vision of runaka icyo ashaka kugeraho so yes kuko nayo ni umusani ku giti cye wagaragaye cyane mu ndirimbo zidisinga mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko bisa nkaho ugenda ubisohokamo cyane wavuga ko ari iki cyabiteye kandi nzi ko ari spirit y'abaraperi n'ubundi ku umwe ashobora kubwira undi n'undi akamusubiza kandi ngira ngo mu kiganiro mwatanze mwavugaga ko akenshi mwana bikoraga kugira ngo hashye nyine mu banning ariko ubona ko ibintu byo bisinga ndi kubyanga kugita beef kuko abari verses n'ukuntu kurapa nta mbunda wazanye ngo urase umuntu ni this ubivuga iki nabandi bantu wabonye baratinye ubona ko utaguma muri iyo si wenda ukavuga ati nta najya nirwa mbarasa abantu bakabifata ukundi cyangwa nuko wenda sinzi wowe ufite icyo ushaka kubivugaho wenda admin nawe akagira icyo atubwira tukanasoza kantu waruvuze nako ni sawa cyane byo kubwira se wamugana nige nahora mbifinga n'aba bire ntago sport no response to John abantu no kuri street bakafata aba beef ya beef inze runaka bafatanye beef ya dance na mubona wazamukoma numva runaka nahura na pino bazicana so aba ntago nshaka guhura abantu mu conference numva mu conference ni wanagiye mvamo numva especially nk'ikiva muri jail naje mfite ibindi bitekerezo bishyashya cyane sawa nk'umuntu uri clean muri mind cyane to numva bon ndabuga taho kugira ngo beef wende we munsi mpaka bitwa ari kuzamuka cyabyo nako this wenda wari ubwo byabana beef hagati yabo bo babyemera kubikora so uyu munsi ari ngemba numva rona narabikoze nabo ba Pirato bari kugenda bashaka gushishura wenda numva batazi wenda ngiye modu nari mfite mbikora uyu munsi ari ntawe yajya kwandika indirimbo nk'iriya kuko abantu bose ari kudisinga ya disinze muri ndirimbo ngo volume ni yo sibyo na uri nta muntu umwitayeho ni bo yasorejeho can you imagine ngo ateye indapi ngo niwe ribigishakisha urumva ko ni ibintu mwana bita making a sense numva ni ibintu bita making a sense kuko nawe yararebye abona ibiboro biri gutwika today nowadays ni ibintu biri funny cyane nyine hari abantu usigaye bakunda ibiboro nka biriya sibyo akubira ntanu byakugeza today sibyo ntabwo byacu wabikora abantu bagaseka ariko for how long 2 days 1 week maybe bikarangira sibyo gahita birangira so ngiye ntabwo nyishaka no kujya muri izo game cyane ko maze kuba mukuru sibyo maze gukura ndashaka gukora rap ya fresh urumva rap ya fresh rap man ifite nabyita gute se navuga ngo na kera twatangiye gukora rap man dufite icyo dushaka hari icyerekezo rwose turashaka ibingibi bizagenda gutya mu gihugu cyacu ibingibi byahinduka hakaza ibingibi sibyo kandi ubona ko ibintu byinshi mana twagiye duchanging ibintu byinshi cyane sibyo hari imyumvire abantu bagiraga before ko tough gang za ako nyuma tough gang imyumvire abantu yagiye itangira guhinduka cyane birenze urumva so icyo ngicyo nicyo mba nifuza rero rap nkabate rap yanjye ntabwo ariyo kujya mu bintu by'aba petinite nk'ibyo byose ni iki ngo you fuck me I'll fuck you ni iki you kill me I kill you come on man how can you kill me sibyo ya hano turi mu Rwanda byanze ntabwo turi state cyangwa he sibyo ya urumva so nuko nko ibese man nukora man ukora rap kavuga ati niba ari rap kuba ndo muri rapper ntabwo uvuga ko ngomba kwitwara ukundi kuntu sibyo ya rap nyine twumve nyine icyo ushaka urashaka ikije sibyo tubyumve fresh
ibyo nta muntu wanze kurapa rapa tukumbe tubwire bimeze bite ako I believe ko umuntu ntago najya kubwira abantu ngo ngo niyo Bosco gibi ntibi ngarara ka kamome Pia kabazo kamatsiko tsoze wigeze utunga gani no ubuzima bwose wabarabayemo oya bo nabanye nabantu bazifite ariko ngiye ntayo natunze yes ubwo impamvu mbivuze nuko nzi ko ngo yang tuna kigira mu Rwanda ngo yarababaza ngo muri ama gangster mana adatunze gani atugo muri ama gangster gute tubonere gakuriye muri America bro yeah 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 ntabwo babesha rwose urumva we akiza ari yumva ko nyine state nanga ari kimwe yego ati babire bose kuri street cyangwa bagomba kuba bafite imizigo ya dance yeah so admin turi gusoza rero ni wowe ufite abahungu mu biganza ariko navuga ntago nabavuga ngo management ariko urabafite mu biganza kuko ufite projet ni wowe uzi biri inyuma ni wowe uzi bibitse gurikije rero ibyo yo package yose ufite ku mu bwonko nyine ufite no muri ntuza yawe muri studio yawe niki wakwizeza abanyarwanda bakunze rap guhera bibiri na gatandatu kuzamura icyo naheraho nukubasaba kudushyigikira bagashyigikira hip hop comments zo tubona zigaragaza ko abantu bakunda hip hop barahari ahubwo bisa nkaho wenda batayibona cyane nkuko babishaka ariko none n'ibyo turi gukora twasaba nabantu wenda yabanyamakuru yaba baki bose bafite abantu bahure na music kudushyigikira bagashyigikira hip hop kuko hip hop ifite abantu bayikunda ifite abantu bayikunda nubwo wenda abantu ntazi kuntu bavuga ngo hip hop ngo yarazimye sikumva nyine kumva ntago simenye impamvu bavuga gutyo ariko abantu barayikunda barahari nabayikora barahari icyo tugiye gukora cyo nuko yego rap iyo batari njyana ishininga rap irumvwa yes yes kuko ntekereza ko ahanini rap target yaba ari ukumva atari ukubyina ntaga ari ukubyina ntaga ari byacitse dusunde ntaga ari uguhurura ntaga ari uguhurura abahuruzi ya hip hop rero iwana by'umwihariko abantu bakunda rap cyangwa se n'abandi bose bashobora kuba bakunda umuziki dushyigikirane n'imiziki isanzwe rega natwe turayumva ariko dushyigikirane twere kwikunda cyane n'abandi bari kwikunda cyane ya duhana ama ide dukore music be balance tu ntago tuvuze ngo hip hop ngo hisi ibintu byose ariko nyine habeho balance abantu bareke kugira ibintu intambara ya man okay abasa rero ariko arakantu navuga kuri beef byo yavugaga byo kudisingana araka input gato nashyira okay gashyiremo nayo urumva hari ukuntu mu Rwanda abantu pia ashobora kuririmbira akantu mu ndirimbo kwenda ko kuba yadisinga umuntu ariko umuntu abibwiye wo kahita abivyumva mu rwango ugasanga atanye no kumwanga kandi atari uko atabikoza mwanga kuko ntago wadisinga umuntu utarenze akenshi ubona mutekerejeho uwo umuntu abarenze uwo mwanya uwo wamuhaye abawudiza none wabagira ngo ahubwo mu buse nk'abakora nka competition nyine ni vibe ariko nibyo ariko abantu babifata ari uwita bifata nawe akavuga haramuniga ngendaho haramuniga none none nagatatanya none kubikora mu buryo buri action kandi ndi we yavuze ya reminze muri beat nkaho nawe yagiye nagira uko abikora muri kandi igihe cyabayeho cy'ibyo bintu bya DC kera bigihari nge nabonaga mana ibiryoshye tu byabaga biryoshye kabisa umuntu yasoraga indirimbo ugahita uvuga ati ewana ubu bigiye guhita biba ni wa mugereka nk'ahantu ari muri studio nako nagira ngo nongere mu gatondo ngibyo men kandi ikindi nabwira abantu nuko indirimbo muhamya ya Pfla na Fireman bayisakinga bakayisangiza abandi namwe mudupiningire twisangiza abantu ewana hip hop kabisa ishining bro twese dushining we are proud yeah man yeah abasa rero reka mbareke mukomeze n'izindi gahunda ndabizi ko media zibakeneye ari nyinshi namwe zo mukeneye ari nyinshi ubwo kandi courage ubwo ngubwo p respect me respect yewe nemera buri legend nbirivinyira muri legendary p kuba gihari agikora from cyo gihe tumuzi twese turi abafana bo muziki tukawinjiramo tukaba tukiri kumwe ni respect kandi mbwira umuntu turi kumwe ntago najya kuvuga ku ruhande sibyo se so rero ubwo ngubwo umusaza nizere ko admin na uzakomeza kuba hafi y'abasaza mu buryo cyangwa ubundi ni paka kabisa ni paka yeah yeah wa paka gakotse gakotse asante yeah man asante asante yeah.